Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bworoshye bwo kuba wakora creme yo gutakisha kuri gato yawe. Ni ukuvuga ngo tugiye kwifashisha ibintu bibiri uyu munsi, ariko mbere yaho nta icing sugar dufite. Ngiye kwereka uburyo ushobora kubona icing sugar mu gihe utayifite wifashishije isukari yawe isanzwe. Hano urabona dufite isukari yacu isanzwe, dufite na mixer. Icyo ukora ni ugufata ya sukari yawe ukayimixa igahinduka ifu. Ni ukuvuga ngo urayimixa kugeza igihe ubona ko yabaye agafu gaseye cyane. Urabona ko n'ubundi nta hantu itandukaniye n'iyo dusanzwe twita icing sugar. Ntatandukaniro iyo isukari yawe isanzwe n'ubundi uyiseye iza isa umweru nk'uko tubona icing sugar ibisa. Ntatandukaniro rero rihari, ntuzongere guhendwa kandi n'ubundi wayikorera ukoresheje isukari isanzwe. Tugiye gukurikizaho rero gukora creme yacu, ni ukuvuga ngo turifashisha amagi. Dukenere ifurusheti, dukenere na vinegre. Ni ukuvuga akamaro ka vinegre iraza gutuma creme yacu ihinduka umweru cyane. Ushyiramo gake cyane, agace k'akayiko. Hano ngiye kwereka uburyo bubiri ushobora kubona umweru w'igi, kuko niwo wonyine turi bwifashishe. Ushobora gukata akenge gatoya hejuru kugira ngo umweru w'igi aba ari wo ubona gusa umuhondo usigare, kuko ntabwo tuwukeneye. Ubu ni uburyo bwa mbere ushobora kwifashisha. Uko ugenda ukaraga wa mweru w'igi ujya ku ruhande, wa muhondo w'igi ujya ku ruhande, then umweru w'igi akaba ari wo usohoka. Uburyo bwa kabiri ushobora kwifashisha icyo twita nk'icyaruzo cy'ifiriti. Uvuga ngo ufite iki ngiki cyangwa se ufite icyaki n'ikindi gisanzwe gifite intoboro zisanzwe, ushobora kukifashisha mu buryo bworoshye. Icyo ukora, ukata igi ryawe warangiza ukarishyiraho hejuru wa mweru w'igi, niwo uhita uvaho umuhondo ugasigara. Ubwo rero ubutaha ntibizakugore, umweretse uburyo bubiri ushobora kubonamo umweru w'igi bitagoranye. Icyo tugiye gukurikizaho rero, tugiye gufata wa mweru wacu w'igi tuwukubite. Ni ukuvuga ngo nta kindi na rindi banga, uyu mweru w'igi wawe urawukubita n'imbaraga ukoresheje ifurusheti ku
kugeza ubaye nk'urufuro uko dukomeza dukubita uragenda ubibona ubona ko uri kugenda uhinduka umera nk'urufuro uko ukomeza ukubita niko igenda yegerana ubona ko aha ngaha tumaze kubona impinduka turakomeza urabona ko hatangiye kugaragara impinduka nziza nibura bigutwara hagati y'iminota itanu cyangwa se iminota umunani urabona rwose ko harimo shanjima igaragara creme yacu yatangiye kugaragara noneho hano aho bigeze tugiye kongeramo vinegre nababwiye ko ari gake cyane ushyiramo ugafasha ya creme yacu kuza kuba isa umweru cyane urabona rwose ko ari ibintu byoroshye kandi bidasaba n'undi ni ibintu ubusanzwe ufite mu rugo ifurusheti agasorori amagi ni ibintu byoroshye bitagusaba kuba wagura ibindi bikoresho byinshi urabona ko creme yacu yafashe iregeranye noneho tugiye kongeramo ya icing sugar yacu noneho hano ushyiramo tuvuge iyo ushaka ko creme yawe iri buze kuba ikomeye cyane ushyiramo icing sugar nyinshi iyo ushaka ko iza kuba yoroshye ushyiramo icing sugar nkeya gusa njyewe ntabwo nkunda isukari nyinshi cyane niyo mpamvu ndi bukoreshe isukari iringaniye turongeramo akandi gasukari ari nako ukomeza gukubita kugira ngo byivange n'isukari yacu urabona ko creme yacu yatunganye irasa neza cyane rwose kandi iregeranye nk'uko njye nabwiye ko nakunda isukari nyinshi kuri ibi birahagije ariko ushaka ko ikomera cyane tuvuge ushaka nko kudekora keke yawe ushyiraho indabo ari nka keke iri bumare umwanya munini itarakoreshwa ni ukuvuga washyiramo isukari nyinshi kugira ngo creme ize kuba ikomeye cyane murakoze cyane rero ntimwibagirwe gukora subscribe kugira ngo mujye muhora mubona amavideo tubagezaho ya buri munsi.